Mwiriwe abavandimwe inshuti za Yvonne TV show banje kubasuhuza mwiriwe mute abandi muramutse mute nizere ko muramutse amahoro abandi mwiriwe neza abarwayi imana ikomeze ibakize so uyu munsi rero nkuko muri kubibona tabatumirwa banje babiri muri kubibona yuko uyu munsi ngaragiwe tabatumirwa babiri tugiye kuganira ku bintu bitandukanye ariko mbere yuko tuganira reka abatumirwa banje babibwire kamere ko ibumoso bwanje abibwire urakoze amazina yanjye ni Queen Yasifiwe urakoze cyane reka wo iburyo bwanje nawe abibwire murakoze amazina yanjye ni Kire nagiri mu mugisha nterwa iteka ubu nitwa mama Kati nahinduriwe izina murakoze thank you murakoze cyane abakunzi bacu rero murumva ko ibintu bimeze neza wowe buryo bwanjye bamwita Divine wowe bumoso bwanjye bamwita Asfa so uyu munsi rero nabazaniye abatumirwa nk'uko mubibonye bamaze kubibwira nabona abakunzi ba Yvonne TV show so uyu munsi rero nashatse kubabaza utubazo dukeya tutari duke tutari na byinshi kamere ko ibiryo bwanjye mubaze Divine ari ikibazo nshaka kukubaza maze imyaka ingahe muri Amerika waje ryari watubwiye ngo ufite watewe iteka bakwita mama Kati ariko ntabwo wigeze utubwira ngo ufite abana bangahe ntiwigeze utubwira ngo ufite umutware ntiwigeze mbese muri make ntago wivuze biri full pe so rero nshaka kukubaza wageze muri Amerika ryari ufite abana bangahe nicyo kibazo nshaka kukubaza kugira ngo dukomeze mu bindi ngeze muri Amerika 2015 mu kwezi kwa 10 tariki 26 nibwo nari ngeze muri Tucson maze imyaka 8 ufite abana bangahe abana batatu Kati niwe mfura Casey akamukurikira akagakurikira kuri office niyo gucura oh imana ishimwe oh Asfa nkuko nari mbajije Divine umaze igihe kingana iki muri Amerika ni igiki wabonye kidasanzwe kiva muri Amerika cyangwa se ni ikihe cyagutunguye ukigera muri Amerika maze amezi atatu agikuzura ngeze hano muri Amerika sinageze hano kikantungura ntaraza numvaga hano nyine nzasanga amazu amayetaje manini cyane akabije urumva bitewe n'ukuntu Kigali haba hari amazu maremare ngeze aha mbona nyine ni amazu magufiya utuzu nyine tumwe na tumwe kaba kari nka hano indi nkara hirya nyine zitari kumwe cyane none ikindi kintu cyantunguye ni uko abantu benshi usanga nyine nk'uko ubona muri Afurika usanga abantu wenda batuye nko kure uhita ko batuye nko mu cyaro ariko hano abantu bagiye batuye kure usanga ari mu mujyi nyine usanga ari abakire ndumirwa ndumva gutunguye yarantunguye ya umuntu nyine iyo akigera muri Amerika uko utekereza Amerika ndagira ntabwo ariko ujye uyibona twese ndagira niko twabibonye wowe ko watekerezaga Amerika niko wayibonye nge byarantunguye cyane nagize ahantu tugeze turacumbise tuzagira muri Amerika wenda ikindi gihe ya abantu ndatekereza twese ahari abantu bageze muri Afurika muri Amerika tuvuye muri Afurika ntekereza yuko twese hari bimwe na bimwe twagiye dutungurwaho kubera uko twatekerezaga nuko nyine twumvaga ari igihugu kirenze ntabwo ariko twayisanze kubera ko nk'uko Divine abivuze nanjye ntago uko nari mbizi noneho twebwe twaje mu zuba ryinshi guys muri Arizona haba izuba ryinshi cyane wowe wagiriye uwo mugisha wo kuza izuba ritarava ariko buno mu kwa gatatu mu kwa kane uzabyumva ukuntu izuba ryo muri Arizona riba rimeze ariko nanjye nasohotse hanze tuvuye nko mu kibuga cy'indege nkajya numva amaso yanjye ari guhumiriza
kubera izuba. So rero ntago ujye ubona nyine nubwo twari turi mu buzima bwo mu nkambi, ariko uko ariko kose nyine ubuzima bwo muri Amerika nyine ni muri Amerika, n'ubuzima bwiza, n'ubuzima tubona ibyo kunywa tutaribonaga, n'ubuzima tubaho nyine mu buzima dushaka. Ko hano ntago bavuga ngo hari umukire wo hejuru, hari umukene wo hasi. Kubera ko niba ari kampani buri wese ufite social security nziza. Social security wenda ni suka navuga ngo ni nk'indagamuntu. Cyangwa ni sinzi ukuntu nayivuga, ariko social security iyo nyine wanditswe bakwandikiyeho nari ko kuri social security, ushobora kubona akazi, ushobora gukodesha apartment, ushobora kugura inzu, mbese ni cyangombwa nyine kiri important. So rero ahangaha nyine ufite social security nziza nyine uburi umuntu uriho neza, ushobora kubona akazi ushaka, ushobora kujya mu nzu y'ushaka, noneho ubuzima bugakomeza. Ariko nyine nuko ngo ubuzima bwo muri Amerika bumeze. Ikindi kibazo nakubaza, ukimara nko kugera wenda urugero nk'inzu mwabagamo mu nkambi, ukimara wenda nko kugera muri Amerika ukabona nyine ibintu biri mu nzu, nyine ibintu babahaye, umushinga wabahaye, byaragutunguye cyangwa ntabwo byagutunguye? Ntabwo byanunguye, ariko ikintu cyanunguye nuko nyine hariya twakoreshaga gazi, umwe ishyira akagenda ukazana indi, ariko hano nsanga ngo nta gazi, ngo uracomeka ku muriro ugateka. Ndabaza ndavuga se none gazi hano ishyize bigenda gute? Umwe ati ntabwo gazi ishyira, nyine ni umuriro tu uracomeka. Rero nicyo kintu cyanunguye, urumva ntabwo waba uri ikintu gitunguye ugeze hano, nyine hari ibintu utari usanzwe ufite. Mama Kati, wowe ni igiki cyagutunguye ukimara kugera mu nzu nyine bari babashyizemo? Ni cyo kintu cyagutunguye ukigera muri Amerika? Ni cyo kintu wari ufite amashyushyu cyane cyo kubona ugeze muri Amerika? Igiki nari mfite amashyushyu cyane nigera muri Amerika, nashakaga kurya pizza. Kubera ko numvaga pizza nyine wenda nko mu mamuvi nabaga ntarayibona mu Rwanda, oya njye nashakaga pizza. So ngeze hano mbona pizza ni ikintu kiraho nyine giteretse kimeze nk'igicapati kiraho, utanashoboye no kukirya nyine pako nduva mu ndege tuva no muri Afurika, apeti iba yashize. Ngeze hano rero nsanga nicyo banteguriye, kirananira kukirya, ariko nyine kubera ko numvaga ko nshaka kukibona, ndavuga kubera ko nakibonye nyine urumva narishimye, kubera ko nicyo kintu nari nshaka kubona cyane. As for when ikihe kintu wumvaga ufitiye amashyushyu ukigera hano muri Amerika, ni igikintu wumvaga ufitiye amashyushyu menshi cyane cyo kurya, cyaba ari icyo kurya, cyaba ari ibikore, cyaba ari igikoresho, ni ikihe kintu wari ufite amatsiko menshi? Cyuma bameseramo. Numva uburyo ngiye kuruhuka kumesa mudogusi. Yewe umva ntabwo nyine narimo namesaga ibintu byinshi cyangwa ahanini kuntu wameseshaga, ariko kumva ko nyine nzajya mesesha ibintu mu cyuma, numvaga ibyo bintu nyine ukamesa, ukumutsa, ukanya ngo uhita wambara imyenda, umva numvaga bitabaho, ukajya muri dushe usize imyenda mu cyuma, usize imyenda mu cyuma ukaza ugahita wambara, numvaga nyine biteye amatsiko kandi nari ntarakibona. So ngewe muzi ikintu ngewe nari mfite amatsiko nkiva muri nyine bakimara nyine kuduha randevu, bakimara kuduha randevu ngewe kintu nari mfite amatsiko, ibyibyo byuma sinari mbizi, ibyibyo bya pizza sinari mbizi, ngewe ikintu nari mfite amatsiko cyane ni ukwicara kuri vora y'imodoka. Nicyo kintu nari mfite amatsiko, navuga ati Yvonne atwaye imodoka, ni ikintu nari mfite amatsiko n'ubu ngubu niyo nicaye kuri vora mbere yuko nsimbura, njyavuga ati Imana warakoze. Nashaka nkabivugira mu mutima, nashaka nkabivuga bigasohoka, ariko njyavuga ati Imana warakoze. Kubera ko kugenda mu modoka yawe biraryoha cyane. Wenda asifeni mushasha ariko nawe ntekereza ko watangiye kwiga imodoka cyangwa ntabwo urayitangiye? Natangiye mbize kureho. Ngaho tubwire uburyo ki ujya wumva iyo wicaye kuri vora
amashyushyu amashyushyu niba yarashize cyangwa niba amashyushyu azashira mbese umaze nko kubimenya neza neza mwanjye nyine mu rwanda ntabwo natekerezaga ibintu byo gutwara rwose umva nyine hari ubuzima burimo utakwemera gutekereza ibintu birenze nyine hari inshuti yacu yabonye perime bayita perime mu rwanda yewe nkajya numva bitabaho none adutwaye nyine nkabona ukuntu atwaye icyo gihe yari gutwaye ikigega cy'ikigega mbese perime ni niyo pamfure mudo yatwarishaga ikiganza kimwe mbwira ati mbabarira mbaro utajya kudutura ku giti gerageza utwarishe amaboko abiri nkumva nyine bitabaho numva si ibintu natekerezaga byaraje nyine ko naje hano rero ni byiza biraryoshye manange numvaga nyine ntabwo nabitekerezaga kuko byari birenze ubwenge bwanjye ariko nasanze ari byiza biraryoshye none yongeyemo akavuduko yongeye mwaka vuba kujya mu maribyo byanze mwaka vuba uri gucuranga uri gucuranga noneho nk'ukari washyize mwaka vuba urimo kenshi hano upureyinga vuba urimo ushaka ko ntabwo ntibibona ntabwo polisi ihagarika ntabona ushyize mwaka vuba urimo ushaka washaka ukamene ku mutwe nyine ewana ibintu bya rwose byararyoshye pe byararyoshye cyane ngewe rero impamvu naje mfite amatsiko yo gutwara imodoka hari umucuti wanjye nabona kino kiganiro azahita nyine yiyumva hari umucuti wanjye utuye muri Denmark noneho yigeze kunyoherereza akavidewo ari gutwara imodoka ibaze nawe uri muri Afurika ukabona umuntu akoherereje video ari gutwara imodoka umuntu noneho mwakuranye umuntu wuzi w'inshuti yawe mwakoranye amafuti menshi abona ati uyu muntu ari gutwara imodoka kandi mwaricaraga mu kibiganiro mwakoraga nta modoka yabagamo mu biganiro nta modoka yabagamo usibye no mu biganiro nta n'igicuguto kuvuga ngo utekereze ku kintu cy'imodoka ni ibintu byari biri kure ariko noneho maze kubona uwo mushuti wanjye wo muri Denmark ari gutwara imodoka naravuze ati wati nange nshobora kuzagera muri Amerika ngatwara imodoka numva nicyo mfitiye amashyushyu cya mbere niba hari ikintu nakoze bwa mbere nk'izi ni icyo ngicyo imana iranankundira pe imana iranankundira ni ukuri impereza n'imodoka ndayiga ndayimenya umva ubu mbese ndi umudurayiva muzaze mbahereze rayidi so ubwo nakubaza gato wambaza nta kibazo waje ufite amatsiko yo gutwara imodoka ukumva nyine gutwara imodoka nicyo kintu kigushishikaje wumvaga watwara imodoka imeze gute imodoka hari amamodoka yegutse maremare hari amamodoka matoya nyine magufiya wumvaga ikintu kiri mu mutwe cyawe ari iki ubwo se ngewe ibyo by'amamodoka maremare n'amamodoka ngo ari hasi ibyo ngewe ari kubitekereza icya mbere navugaga numvaga gusa niyo yaba ari igicuguto ariko bakacyita igare gifite vora icyo nashatse kukubaza nyine wari ufite gahunda yo gutwara imodoka yitwa imodoka ariko iba iriho imodoka umaze yegutse cyangwa iri vatiri umaze kumenya umaze gutangira kwiga wabonaga mu modoka menshi wumvaga mbese wenda nka tageti yawe ari ugushaka imodoka yegutse cyangwa ingufiya ngewe rero imodoka nkunda kubera ko ngewe niga ngewe imodoka nakundaga icyo gihe kubera ko ngewe niga nigiye ku modoka nyine ngufi isanzwe y'ivatiri ko niyo ya mbere twari tuguze ni umutware wanjye wanyigishije imodoka no kwigishwa n'umutware wawe bimeze nibwo buzima noneho so ikintu ngewe numvaga nyine imodoka natwara nyine ngewe natwara imodoka yegutse iri hejuru nyine zino nyine ziri hejuru niyo yaba ari iya batanu ariko nyine iri hejuru yegutse kubera ko ngewe ntago kubera ko nigiye ku vatiri niyo nigiyeho ndanabimenya ariko ntangiye gutwara ngewe natwaye imodoka ndende natwaye sikoya toyota sikoya abayizi buriya barayizi mu rwanda bayita vewiti niyo ngewe natangiriyeho gutwara so na n'ubu rero njye ntago imodoka nto y'ivatiri kuyitwara nayitwara ariko mba numva nyine nicaye hasi kubera namenye imodoka zo hejuru ya thank you for kumbaza
Aswa wowe uri kwiga imodoka ubu ngubu nturatangira gutwara. Ese wumva nyine muri kamere yawe buri muntu agira ibintu akunda, hari igihe wenda waba ukunda amavatiri cyangwa ukaba ukunda imodoka ndende, uri kumva ufite tageti yo kuzatwara imodoka imeze ute? Kamwe. Njye nkunda imodoka nini bishobotse, nkaba nabona nka truck yanjye ngenda. Truck Imizigo y'imizigo se se cya pick-up. yanjye nkajya ngenda mu bintu byashoboka, nyine nkunda Truck imodoka nini. y'imizigo Truck cyangwa y'imizigo pick-up. cyangwa pick-up. Ntabwo nzi niba pick-up cyangwa imizigo. Truck nyine imizigo ni Truck bimwe mu bintu nyine binini. ibimodoka Noneho binini. pick-up ni imodoka irangaye inyuma, ariko nyine nazo Icyo ndende. nshatse kuvuga ingana truck ariko yanjye yo genderamo. Ntabwo nganya ubiri. Nkunda imodoka nini cyane, nyine mba mbona ari nziza manangi, imodoka nini biba biteye Mbese ukunda igihe. imodoka nini muri Mbese make. ukunda imodoka nini muri Okay. make. Urumva rero, urumva dukunda bimwe. So none se Mama Kati cyangwa Divine, wowe ni iyihe modoka ugitangira gutwara? Ni iyihe modoka ya mbere watwaye? Yari yitwa gute? Ni ubuhe bwoko? Njyewe ngitangira gutwara ubuzima busanzwe Mu buzima busanzwe n'izi waramenye modoka, imodoka. n'izi modoka ngiye numva ko ntazigera ngura imodoka ngufi. Ya, rero nkigera hano bitewe wenda n'ubuzima, hari igihe wenda amafaranga uba utarafatisha neza, nabanje kugura akamodoka gatoya k'akavatiri kari keza, mbona kanambere nyine tungana, nabonaga ari keza ko nayo nyine naje ndi mutoya, nabonaga nyine ari akamodoka kambere tungana kari Toyota Camry, I think. Ya, yari Toyota Camry ya black. Ya. Ubu ngubu se kuki nyine wenda ushobora kuba ari yo ugitwara cyangwa se ushobora kuba atari yo utwara. Ubu ngubu mu nzozi zawe ujya wumva watwara imodoka imeze gute? Njyewe nkunda ka truck, imodoka yayo nini y'abantu 8. Iyo modoka numva nshaka n'impindura iyo mfite ubu ngubu, iyo mfite ndacyayikunze, ubwo ni numva nyihararutswe nzajya gushaka iyindi. Ubwo Cadillac ni imodoka ndende Yego. ijyamo abantu 8, namwe murabyumva nyine ko ari ndende. Urumva twese rero ibiganiro uko dukunda ibintu bimeze kimwe, ko twese ndumva dukunda amamodoka manini kandi Imodoka maremare nini, yegutse. impamvu imodoka nini ari nziza, iyo uri kuyitwara n'iyo ukoze accident ntabwo umera nk'utwaye ivatiri. Biba bitandukanye, accident y'ivatiri na accident y'imodoka ndende biratandukanye. Ikindi kibazo nari nshaka kubabaza, ntabwo nzi niba ugituye muri apartment cyangwa utuye wenda muri house, ntabwo mbizi, uraza kuza kubitubwira. Watubwira itandukaniro ryo muri apartment n'itandukaniro ryo mu nzu ya house nyine ku giti cy'umuntu? Itandukaniro ryo muri apartment n'itandukaniro ryo muri house nyine waraguze inzu yawe. Cyangwa se utaraguze uri gukodesha? So uri gukodesha, ntabwo mbizi kubera ko se ndakodesha house. Njye navuye muri apartment ninjira mu nzu nyine twaguze. So sinamenya itandukaniro hagati y'inzu wakodesheje wenda ni na apartment. Wenda nakubwira itandukaniro hagati y'inzu naguze no gutura muri Na apartment. tubwire itandukaniro. Itandukaniro riri hagati yo gutura muri apartema no gutura mu nzu yawe rirahari cyane. Kubera ko mu nzu yawe utuye wenyine, niba wagize nk'ibirori abantu baza nyine bakaba bazi ko baje mu nzu yawe, nta muntu uri busakurize, nta n'umuntu uri buze kugucyaha wenda ngo wacuranze cyane. Ikindi kugira inzu yawe niyo waba uyishyura, uba uzi yuko ejo n'ejo bundi uzayirangiza kuyipeyinga off igahita iba iyawe. Ariko apartema ikibi cyayo hari igihe uba utuye noneho hejuru. Njye naje ntuye hejuru, nagendaga mu nzu mvuye nko mu cyumba ngiye mu ntuza ngiye mu gikoni, nkajya kugerayo umuntu wo munsi yanjye ari gukomanga yuko namaze kumusakuriza. Urumva byari ibintu bigoye cyane. Amfisi naje mfite umwana, kumwe abana bakina, ubwo yarakinaga umuntu wo munsi agahita akomangaho ahita avuga Uri ko gusakuza. twamusakurije. Yes. Urumva itandukaniro ry'uko ntasakuje n'itandukaniro ry'uko nasakurije Ntasakuje. umuntu, urumva ko harimo itandukaniro cyane. Harimo itandukaniro Yego. cyane. Kandi ubu utuye noneho wenyine, ibintu bya byose nyine ntabwo mbese ubu utuye nko muri sosiyete y'abantu benshi. Yego. Ikindi kibazo nashakaga kukubaza, nyine watubwiye ngo ufite abana, ntekereza ko
ntabwo bigeze tubwira ko ufite umutware cyangwa se niba wundi mutware wari muri Afurika cyangwa se niba mubana inahangaha muri Amerika, ntabwo bigeze ubitubwira, ariko wabitubwira kugira ngo ikibazo cyanjye ngiye kukubaza noneho nkikubaze nyine. Yes, mfite umutware, turabana hano, turabana hano muri Amerika. Okay, Divi, ngiye kukubaza ikibazo. Ngiye kukubaza ikibazo kivuga giti. Ni ikihe kintu kuva wabana n'umutware wawe, ni irihe zina ujya wumva wita umutware wawe cyangwa se umugabo wawe cyangwa se umupatina wawe, ni irihe zina ujya umwita ukumva nyine ukumva uri proud naryo, ukumva riri romantike, ukumva nawe ubwe rimushimishije, ni irihe? Babe. Yes. Okay, thank you. Ikindi kibazo ngiye kukubaza, ni ikihe kintu mu buzima bwawe utigeze ubwira umugabo wawe, cyakubayeho mu buzima busanzwe, mu buzima bwawe ukiri umukobwa cyangwa se warabaye umudamu, ni ikihe kintu cyakubayeho waba utaramubwiye? Shangira umunwa. Naba narahishe byose narabivuze. Tekereza neza. Oya, nta kintu naba narahishe, kuko nigihe nkubitwa najyanye, hari umwana nigeze kujyana mu Katolike, mama basengaga muri ADEPR, noneho niba umunisi wanjye ndamujyana mu Bakatolike, tugiye kureba ukuntu babyinaga. Ngeze mu rugo nsanga bandeze, nanda wakoreza abaturanye grama, nsanga yandeze yari yambonye. Ubu ngubu ni uko wenda atabyibuka, atuye muri Ohio, muri Utah. Uwo mugarama? Yes, aba muri Utah. Ni uko atabyibuka, nasanze yandeze ngeze mu rugo nyine barankubita. Niba naravuze ako kantu ko bankubise, najyanye umuntu kuntuza mu Bakatolike, nagiye ntegeka narishe. Byose narabimubwiye, kandi wenda impamvu nayimubwiye, hari igihe tujya gushakana wenda n'abantu, ukamuhisha ahahise hawe ubuzima bwawe waciye, ubuzima waciyemo, noneho wabimuhisha yazajya kubimenya, wenda ugasanga akabimenya nabi. Yes, akabimenya nabi, cyangwa wenda mu rugo nyine urabizi, hari igihe bimera neza uyu munsi ejo bikaba bimeze nabi, wenda yaba yarakaye yarangiza akabigucyurira ngo wanamishe ngo nibi gutya na gutya. That's why njye before ko tubana ko twaderinze imyaka myinshi, twamenya 2016 dushakana 2021, urumva twaderinze imyaka myinshi. So urukumva namubwiye ibintu byinshi cyane ku buryo nda nta kintu azajya kumenya ngo kimukange. Okay, ni ikihe kintu ukiri umwana, ni ikihe kintu wakoze kugeza na n'ubu wicuza cyo wakoze ukiri umwana, mu buzima bwawe nyine bwa buri munsi ukiri umwana, ni ikihe kintu waba warakoze ukabana n'ubu ukicuza ko wagikoze? Nananiwe kubabarira umuntu kandi ndabyicuza. Na n'ubu ntabwo uramubabarira? Oh, Imana izagusanga umubabarire pe. Asfa, nshaka kukubaza, ntabwo tuzi ngo uvukana n'abana bangahe, ntabwo tuzi ngo uri umwana wa kangahe, ariko nshaka kukubaza, mu bana muvukana hari igihe uvukana n'abana benshi ukagiramo nk'aba best friend, ukagiramo nk'umu best friend ushobora kugira nk'ibanga ryawe, ushobora mbese kwiyambaza igihe cyose runaka hari akantu kabaye. Uvukana n'abana bangahe, uri umwana wa kangahe? Mvukana n'abana barindwi, umunani. Umwana wa mbere. Oh wow, good. Ego uri imfura, ni byiza. Uracyafite mama wawe na papa wawe? Okay, good. Okay, nshaka kukubaza, mu bana nyine banyu uvukana nabo bagukurikira, ufitemo aba best friend bangahe? Bose ni aba best friend bawe. Good. Ibi ngibi biba ahantu hake, guys, murabyumva? Biba ahantu hakeya, ushobora kuvukana n'abantu batanu cyangwa batandatu, ukavanamo babiri baba best friend bawe, abandi nyine mukaba muri abavandimwe, mukaba muri inshuti ziri aho ngaho, ariko ukaba ushobora kuvuga ati kambwire wenda umwana wa gatanu niwe mu best friend wanjye. Ariko urumva ko asfawe
abana bose ni ba best friend guys mwigireho rero abakiri inyuma ye imfura mwige nabandi natwe twige so ikintu ikindi kintu nanshaka kukubaza ni igiki ni igiki kintu waba warakoze ukiri umwana nubwo nubu uri umwana ni igiki ariko nyine hari imyaka ugeramo ababyeyi bakaba nyine batakigukubita ni igiki kintu ukiri umwana waba warakoze bakagukubita ukumva urababaye cyane utazongera kugikora njyewe natsukiye amezi icyenda nanajya kuba kwa kaka nyine nkurirayo urumva nari mutoya abandi bamudogo banduta noneho yakundaga kujya mu materano ya mugitondo akabyuka akagenda agakara muri niba yasengaga mu baki mu ADEPR akamanza agakaraba mu mwambi mu mwambi icyo gihe yarabyutse arakaraba ari koza mukasa azi mukasa murazizi guys mukasa abantu bazizi ehe mukasa ni inkweto ababyeyi benshi bakundaga kwambara za zirimo umuhondo umweru n'ubururu ese ngo arabanza n'icyatsi zarabaga green okay na black ariko zoza nyine abari ari kuri imvura abaga yagwe zikajya micyondo none ariko zikabona ubwo mudasinze ukuntu byagenze pe nara numvise inzara inyishe twatwara turi bugaye ariko isosa ari intoryi inzara iranjya pe noneho ngira ngo ntabwo ari kunyumva ndabyuka gahoro urumva ni yarimo inzu y'ibitaka ntabwo abagabo ntabwo atari bonye wagendaga niyo gushaka ngo agake faturutsori ndarutamira ngenda niruka njya kwicara mu buriri umukecuru nawe yagiraga ugutwi ara niba ari ngo ni pusi simbizi ko hakoraga amapusi azaje kureba babona si pusi ataza kureba mu buriri nanjye nari nkicaye ntararumira ndakomeza ndarujundika ndareba aho hirya ahita mbirindura arebye nyine abona rurimo nari muto ndetse rero yarankubise arankubita pe kaka wakakubwira uswahili hakuna shida arankubita amaze kunkubita ubwo ndagenda njya kwa mama murakumva abana bagira hano bakujya habiri njya kwa mama ngezeyo aza kunyura uri kurira kubera guseka nageze aza kunyura daza kumendahenda mama arahendahenda nataha ariko nibyo byambaye nyine arankubita kandi nanjye numva nari nsonje kandi ntabwo yarankubitiyeho ndako ndiye ahubwo byari bikonje ari mu gitondo no gukora mu nkono nyine mba ni ingeso ibyo byari ingeso n'uburi gukora mu nkono ni ingeso ni ingeso pe ibyo biragaga oh ariko kaka we yari n'umubyeyi mwiza gusa kukwinginga wabikaje kuza kukwinginga yaje kunyinginga oh urumva nyine wacukiye amezi icyenda uragenda ujya kuba kwa kaka mbese usibye nko kuvuga wenda ngo ni gutyo nyine wenda kaka yagukubise ukoze icyo kintu ba mudogo wawe nta kintu bakubangamiragaho ntibagukubitaga ese mwarimu banyu gute na ba nyoko wanyu muri icyo gihe nyine wari ubaye kwa kaka ntabwo bize bamagamira ko nyine ahantu hose hari umwana muto abakuru baba bamukunda nyine bamukorera ibintu byose bamwitaho rero ni njye wari mutoya abanduta banyitagaho ubwo bakandwanira ubona bashaka kunjyana bashaka kunyoza ibintu byose nyine ntabwo byigeze biba bibi ko nari ndi muto rero ujye ubashimira ni abamudogo beza ni abamudogo beza ikindi kintu nari nshaka kukubaza ni igiki mbese wakoze mu buzima niba navuga ngo ni kosa cyangwa se ikintu mbese waba warakoze mu buzima ubu ngubu ku myaka yawe wicuza ni nk'igiki murabyumva aracyari umwana uyu we yavuze ngo yanze kubabarira ese umuntu wanze kubabarira yari umushuti wawe no ntabwo yari umushuti wanjye navuga ko yari sister in law wa big sister wanjye yarambeshyeye amaze kumbeshyera mu marankubita arankubita cyane ndanababara cyane yakubeshyeye mukiri mu nkambi yambeshyeye tukiri mu nkambi nari ndi muto cyane hari ushobora kuba hashize nk'imyaka nka cumi n'itanu gutyo yambeshyeye icyo gihe turi mu nkambi arambeshyera mu marankubita azi ko ari ukuri
uwo muntu Oh, mama wawe yaragukubise azi ko ari yes ukuri kubera ibyo bari yarambeshye, bamubwiye. yego yarambeshye, mama arankubita, ankubitana na sister wanjye, baramfatanya bombi barankubita, ndababara. Uwo muntu nananiwe kumubabarira kandi namukoreye nanjye ibintu bibi byinshi, nagiye nkajya mwishyura mu paying back, ariko wamwishyuye nk'ikintu wibuka kibi waba waramukoreye? Ni ese yarabimenyaga ko wabikoze? No, ntabwo abimenyaga. Oh, nabikoraga nihishe. Okay. N'ubundi wabikoraga wihishe, kandi n'ubundi ashobora kutamenya, wenda ashobora kumenya ko ari we cyangwa se ntamenye ko ari we, ariko n'ubundi byararangiye. Ngiye wazambabarire ko n'ubwana bwankoreye. Ya, ni nk'iki, ni nk'iki kintu wabukoreye? Wumva nyine wari kuvuga ati nanjye ndaguhamije. Oh, nakoze ibintu bibiri, numva nyine ndamuhamije. Yameshe imyenda y'umweru ari wijyane gusenga, yari umudivantiste ari wijyane gusenga, ari bwitegure, agiye kwitegura, nanjye ndagenda ya myenda nyishyira mu byondo, ndayivuruguta mu byondo. Aspa ntako kantu wakavuga hiki nyine, mva yaramwemeje. Urumva? Ariko ntabwo yigeze amenya ko ari wowe. Ntabwo yamenye ko ari njye, kandi anambabarire. Ashobora kuba abyibuka cyangwa atabyibuka kuko hashize imyaka myinshi, kandi urumva mu nkambi twari dutuye turi abantu benshi, ushobora kumenya ko atari njye wabikoze. Nanabimenya ambabarire. Nari ndi bwari ubwana, ese bwari ubwana bwankoreshaga. Ikindi ya nasanze atetse ibyo byombi menamwitatse. Yewe asurumva. Kubera ko mama yarankubise, batinda no kumenya ukuri. My niece niwe wagiye kuvuga ukuri. Ya, niwe wagiye kubabwiza ukuri, arababwira ibyo avuga ntago ari byo, yamubeshyeye. Noneho mama icyambabaje ni uko ataje avuge ko nyine yamenye ukuri, ngo ananyereke yuko nyine yababaye kubera ko yankubise kandi ampoye ubusa. Na big sister nyine ntiyaza ngo nanyereke ko bampoye ubusa, barabihisha nyine, bagoma nyine bakurakariye, bakomeza kumva yuko ntabwo nzi niba bari bandakariye ko mu mutima w'umuntu ni kure. Ntabwo nzi niba bari bakindakariye, ariko ntibigeze baza nyine bambwire ko bampoye ubusa. Iyo wenda baza bakabimbwira, umujinya wanjye wenda wari buzashire. Ariko noneho umujinya wanjye wanze gushira kubera ko namenye ko bamenye ukuri, noneho bakabikipinga ntibabimbwire, kandi barambabaje, barankubise nkababara. Amplis ko bankubitiye no hanze, abana bo muri karitsiye barabibona ko nkubiswe, noneho nanjye umushinya nyine bari kari akantu ko gukubitira hanze mu nkambi, mwakabonaga muto ubundi. Yani wo wari umuco, kubera ko niyo bagukubitira mu nzukarira ni nkambi, barabyumvaga. We njyewe rero hari ibintu byambayeho nyine. Njyewe mama wanjye yakundaga nyine ko nyine yakundaga kutubyutsa kare kare nyine ngo tujye mu materaniro. Noneho icyo gihe naririmbaga muri korali bita intumwa za Yesu. Noneho ndangije sha, noneho mama aratubyutsa, atubyukije kwa kuntu nyine wabyukaga ukumva nyine imbeho ukongera ukajya mu kiringiti. Noneho mama agira ngo nagiye, aransiga. Kubera mama wanjye yari umumama wakoraga ku bitaro, sha yabyukaga igicuku saa kumi n'imwe. Murabizi abantu babaye mu nkambi ibintu bita ibisakuma, agafata amazi mu gisakuma ni nkandi yaraye mbese muri firigo, agafata amazi akagenda koga, agafata itaburiya ye yakoraga ku bitaro nyine, yari umubyaza yaranungaga, and then agafata itaburiya ye akakoga akambara, yarangiza akajyana itaburiya nyine kuko yavaga mu materaniro agahita nyine agenda ku kazi. Noneho agira ngo nagiye mu materaniro, noneho umunsi rero ntabwo yahitiye ku kazi, arangije kudahitira ku kazi aragaruka. Sha korali yacu yari iri guhoma kwako nyine. Amakorali yagiraga ibiraka nyine, bafite nko kugura uniform, bafite nko gusohora indirimbo, mbese nyine bari gushaka amafaranga nyine bashyira muri kese y'intuza ya korali. Noneho korali yacu yari iri guhoma ku nzu nyine, ikiraka bari bafashe yari inzu yari iri inyuma y'iwacu atari kure pe. Sha noneho guys, mama ntago yahise ajya kubitaro ubwo yaranshatse mu materaniro arambura. Aravuga ati uyu mwana ko namubyukije ari he? Asanga ndacyanasinziye. Uzi ikintu yankoreye? Sha mana we, ni izo nkoni za mbere n'ubwa nyuma nariye. Mama yarifashe kandi pe nari ndagakumi, ubwo nari ndagakumi pe, nari ntangiye nko gukumika ukuntu. Noneho ndangije mama yagufatiye
urukweto urura uraruzi rura rukweto rwa ruri kuvuga abakecuru bajyaga bambara rurababaza rujya rwicora ahantu hose barukubise ruricora ngombaga kugira atatu rero rero ndangije mama araza arankubita umva yarankubise kwa kundi uba uri gutabaza abahungu bo muri korali barabyumva abakobwa muri korali barabyumva shana Aduha ngiri utangiye gutereta. shana ari ntangiye guteretwa pe niko nekereza Ya. kuko njye Ya, ubundi njye kubabaje. natangiye guteretwa njyewe niga mu wa gatandatu se muri primaire mu wa gatandatu primaire njye nibwo natangiye kudetinga na sheri wanjye so sheri wanjye nzamubazanira muzamubona nta kibazo kimbaza noneho mama arankubita sha ndatabaza urumva kwihangana nyine byaranze by'ubwana ndatabaza abaririmbyi bacu nyine barabyumva nk'uko wa gatandatu noneho ngira isoni zo kujya kurepeta rero nicyo kintu cyambayeho njye numva mu buzima ntazigera nibagirwa ngira isoni zo kujya kurepeta kugira ngo batambona ko bakubise mu cyumweru ngiyeyo nicaye inyuma ntabwo naririmbye nicaye inyuma kandi njyewe ubundi ikintu cya mbere nkunda mu buzima bwanjye ndashobora kwihangana kudakora ni ukuririmba nkunda kuririmba cyane naho naba ndwaye umva narwara ndi kuririmba so rero icyo kintu cyambayeho biriya bintu byuvuze nyine ngo bagukubitiye hanze uzi ko nanjye mise nibuka ukuntu abaririmbyi bacu bose nyine barabimenye ngo bankubise ngo nanze kujya mu matara none icyo gihe umve yuko umuntu utajyaga guhoma bamushyiragaho nyine afsa mbese afsa mbese bagushyiragaho nyine kutaje ni zero kandi noneho baba bakoze nk'ibiraka bitatu cyangwa bine utabonetse nta na kimwe wabonetsemo bakaguhagarika so baragutengaga mbese ni nko kugutenga noneho ndangije umva barabimenya ko ntagiye mu materaniro barabimenya ko ntagiye guhoma noneho umva bindi bindi nicyo kintu cya mbere nicuza na nyuma aha nshobora kuba narakoze mu buzima bwanjye umva nyine kinteye isoni Baba nyine kinteye isoni nyine urumva gukubitwa uri umuntu utangiye guteretwa yego ku mana yanjye yari biteye isoni isoni umva rero mama arankubita ngo ntabwo nagiye mu materaniro guys umve uwo mubyeyi ariko mama wanjye ndamushimira ni ukuri thank you ahari hose ntabwo akiriho ariko ndamushimira cyane ko yadutoje uburere bwo kuba mu rusengero ubukristo bwose dufite abana b'iwacu bose mbese ni ukubera we nyine yadutoje inzira nziza zo kumenya Imana nubwo nyine yakoze ibyo byose ariko cyari gutsura cy'umubyeyi nyine kugira ngo azakugeze aheza h'imbere azabe heza cyane yani icyo kintu nakoze mu buzima cyambayeho mu buzima numva nyine mbese cyanteye isoni niko navuga waruvuze ngo urambaza ngo Kabura ikibazo zikibaza. Love story yawe nubwo utari wayivuga niye parti igi gusetsa muri love story yawe n'umutware wawe Partisan igensetsa nyine uhora wibuka ugaseka yewe ko ari nyinshi se imwe nyine ushobora guhita nyine iyo ukunda kwibuka cyane ihita ajya kubamura oh nubwo akimbajije ntazanye na sheri wanjye ariko nzamuzana ubundi tubahereze love story yacu umva ni ndende guys ni ndende njyewe ndagira ngo nakundanye mfite nk'imyaka nka 14 I think nka 14 love story yanjye igi imbese akantu kajya kanseta nkumva nyine katamva mu mutwe hari ahantu abantu nyine babaye ibyumba mu nkambi y'ibyumba barahamenye hariya ahantu twitaga mu kabaniga hepfo kwa pilote hamwe mu gashyamba nyine wacaga urabona hari kaburembo hari n'ahandi nyine wacaga k'igitaka bahitaga mu kabaniga hari ahantu rero guys nzabahereza story neza ariko hari ahantu twarahanyuze kenshi twarahicaye kenshi niko kantu kajya njya numva nakwibagirwa mu buzima bwanjye wenda akandi kantu nakwibagirwa mu buzima murabiza abana bo mu nkambi twakundaga gushungera abana bo mu nkambi twakundaga gushungera ariko njyewe n'ubundi ubusanzwe niba navuga ngo nakundanye mu cya DPR ntago mbizi ariko njye ubusanzwe ntago nakundaga ibintu byo guhagarana n'abasore n'abahungu cyane rero hari umunsi umwe
najyanye na sheri wanjye nyine turi gutembera bisanzwe turi gutembera bisanzwe nyine turagenda ikageyo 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 ni ujya iriya intuza i Kigali singo turagenda ikageyo none tujya kuri ya mashuri ikageyo urabona ko hepfo yaho hari hari ibiti birebire nyine by'intuza nyine turagenda tujya kuhicara hashize nk'akanya tuhicaye nyine turi kwiganira bisanzwe nyine urumva twa turi gutembera tukagenda turi gutugenda nyine tugeza aho ngaho turicara nyine turi kuganira bisanzwe abana bo mu nkambi badutera amabuye abana bo mu nkambi guys bamaze kudutera amabuye nyine baduteye amabuye ariko ntabwo nyine yatugeze urumva bari bari gutera kugira nyine wenda duhaguruke tuhave turangije bitatwaka nyine turagenda abana nyine nabo bariruka nyine dufitatwaka turagenda ako kantu rero nago njya nkibagirwa ni akantu kajya kansetsa cyane kandi nyine urumva nagakipinze mu mutwe kubera ko abari ikintu nyine cyagusekeje kandi cyakubayeho ni ikintu nyine utapfa kwibagirwa ibindi tuzabiganira sheri wanjye ahari okay thank you kumbaza icyo kibazo ntacyo ufite cyo kumbaza wowe thank you oh takabazo kawe ese kuva uvuye muri Afrika wari wasubirayo niki ugeze muri Afrika ni iki wumvise kigushimishije ugeze muri Afrika umaze igihe kingana gute utarasubirayo ni devine arakoze cyane ngiye maze imyaka 9 muri uko kwa kane ndamara imyaka 9 ko twageze muri Amerika 2015 mu kwezi kwa kane ku tariki 23 rero nasubiye mu Rwanda maze imyaka 8 nibwo nasubiye mu Rwanda maze imyaka 7 maze imyaka 7 nibwo nasubiye mu Rwanda ngiye rero ikintu cyanshimishengeze mu Rwanda umva ikigari nyine nago nari impazi cyane ntago nari nyize neza ariko gakeya nari impazi nasanze harahindutse u Rwanda rumeze neza nantu ho gutemberera hasa neza cyane ku buryo washishikariza n'undi wese kwatemberera ikintu cyanshimishije rero mureke mbabwire nashimishijwe n'ibintu bibiri icya mbere cyanshimishije nashimishijwe no kujya mu soko nkumva abantu bavuga ikinyarwanda nyine urumva hano ujya mu masoko yabo na abantu bavuga icyongereza nawe nda muri gike ya cyuzi ugenda ari cyo uri kuvuga ntago tuba tukizi cyose ariko icyo kujya guhaha icyo kuvugisha nk'umuntu ntago wakiyoberwa noneho ikintu cyanshimishije mu Rwanda rero yewe we ho najyaga numva nahora mu soko aha ngaha rero muri Amerika ho mu masoko yacu ibiciro biba byanditswe ntago wakiririkanwa ngo uvuge ati urugero niba iri koti riri kugura amadolari 20 ugenda wabwira ngo urabaha 15 ukuri fashe noneho bongeraho n'imisoro niba uri fashe riri kugura 20 urishyura 25 cyangwa 24 ikintu rero cyanshimishije muri Afurika kugenda mu soko ryabo nashimishijwe no kugabanya ibiciro gukatuza guys ni mu bivugo ndye neza babyita guciririkana guciririkana uze kugira ngo ujye mu soko bakubwire ngo ucire nyine ino kanzu bakubwire ngo iyi kanzu iri kugura 25,000 25 ni amanyarwanda nurangiza bagira ngo uraba 15 cyangwa 12 cyangwa 10 Nige umubwiye nk'amafaranga nyine namubabaje pe nawe ukabona kumubabaje noneho mugakatura ngewe ntago ngewe nari ndi kujya numva ayo bambwiye nyine ari makepe ariko nkumva ko ndi mu mukatuza ari byiza tuvugane nyine tuvugane mu katuza niba mbwiye 25 ndaguhe 10 wa mubyeyi we cyangwa wa mugabo we umva ugacirikanwa ukageza n'igihe ukavuga ati se ndi mu biki noneho rero najyanye n'umugabo wanjye maze kujyana n'umugabo wanjye noneho isoni zikajya zimwica agahita ambwiye twagera nko mu modoka cyangwa se mu rugo tugeze nko mu rugo agahita ambwiye ngo ariko mbana ngo ujye untera isoni yo tujyanye mu soko ngubwo ngo bakavuga ngo 25 ngo akatuzana ukuri ukababwira 10 nyine ukumva wenyine yagize isoni najya nko gukatuza nk'ikintu ukabona aragiye nyine akansiga
ariko ni ibintu byiza mana yanjye ni ibintu byiza nyine nongeye kwiyibutsa kuno umuntu yajyaga ibyumba afite nk'igihumbi ukazana nk'umwe ndamagana 5 murabyibuka ukazana nk'ikanzu ya 500 ukazana nk'ijipo ya 500 n'agashati ufite nk'igihumbi rero urwanda rwa gasabo rwarahindutse ibintu byarahenze umva mbese nahantu mbese wa utavuga ngo nahantu nyine hahindutse ubuzima bwabo burahenze cyane bumeze nka mbese nabwira nyungano muri Amerika nubwo nyine wenda hari utuntu bigenda burutana birutanwa ariko navuga ko bimeze nk'ibyo hano muri Amerika kubera ko ibintu byose ibintu byose byarahenze muri Afrika ikintu wabaga bagura nk'amafaranga nk'ibihumbi 10 bisigaye biba nko muri 20 15 30 gutyo nyine byarazamutse ariko ni ibintu byiza abataragera muzage no mujye gucirikanwa mu mvugo no biryoha urakoze ya okay wenda turi kugera ku musozo nabazasifiwe asifa mu myaka yawe ufite mikeya mikeya ufite umukunzi cyangwa nta ufite good umukunzi wawe mumanye igihe kingana gute murabana hano muri Amerika cyangwa se ari muri Afurika kuzanya muri Afurika maze amezi ntabwo ntara mu mwaka ariko uzanye almost uzagera n'indigere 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 okay your future husband ndamara rero kwigana ngo my husband your future ati nanjye ni gutya okay umukunzi ufite ubu ngubu ese nuwa mbere nuwa kabiri nuwa gatatu ese mbere yuko mukundana hari abandi mwakundanaga ya umukunzi ufite nuwa kabiri arandi nakundanaga nawe turatandukana kera cyane okay rero ubu ngubu yaje uwa kabiri all right thank you so much okay Divine you have your husband okay mbere yuko ushaka mbere yuko ushaka waba waradetinze n'abahungu bangahe umugabo ufite yaba ari umukunzi wa kangahe urabyibuka cyane ntago mbyibuka neza oya reka nkubwire hari igihe ubundi umuntu uvuga narakundanye ni umuntu uba yarakubwiye ati ndagukunda nawe ukamubwira ati ndagukunda ariko hari igihe just ukundana n'umuntu mutarabwiranye just bikaba nko gukundana ariko nk'abantu bababonye bakavuga ati uzi ko Divine akundana na kanaka Divine akundana na kanaka kandi mwebwe ubwanyu mwe ndi babiri mutarabibwiranye ni bangahe baba barabikubwiye nawe ukabibasubiza wenda tureka abo ngabo wenda nk'umuntu ashobora kuvuga ati Divine ari kugendana na Asifiwe Asifiwe na Divine ni inshuti ahubwo wenda kere kumbajije ngo abantu umuntu wakunze umuntu wakunze nawe agagukunda kubera ko hari igihe umuntu mubwirana ko mukundana wenda munabeshyanye oh yego oh ntabwo nanze ko babeshyanye wowe impamvu wenda uraturuta cyane twe mu gihe cyacu rero turabeshyanye oh wagiye dukundana kubeshyanya ko atari byiza bini byiza we hari ibyo wungukiramo oh yego hari ama experience menshi ugenda wungukiramo wenda hari icyo ushaka wenda kukugeraho ukamubeshya kumukunda kugira cyakintu kigereho yego so ngewe foshua abantu wenda nakundanye nabo ni babiri babiri n'umugabo umwe n'umugabo wawe n'umugabo wanjye oh that's good yeza cyane abandi ho mwarabeshyanyaga yego okay so ni kiye kintu watubwiye ko washatse 2021 right mbese mu rugo ukigera mu rugo ni kiye kintu waba warabonye cyangwa se cyarakubayeho ukabona nyine kiri surprise kuri wowe kubera ko ikintu cyantunguye ni ukuvuga ni ukumva ko buri munsi hari umuntu uzatugumana mu gitanda buri munsi nta kumva uruhande ntaki nari bubyuke mu gitondo ngo nsange yagiye ni icyo kintu cyane ariko njyewe urumva nakuze big sister wanjye yaranduta ntitwigeze turarana nakuze rero maze gukura nararaga njyenyine urumva nagiye kuvuga ngo ngiye kurarana n'umuntu
ngo buracya mu gitondo tugeze ejo neje umwaka ushirunduze nshatse rero nicyo kintu cyankanze cyane kira cyarankanze te nankumva inabirambiwe nkumva na umva ba wabirambiwe se ku buryo wabivamo urumva hari ibintu ubuvuga wenda bikubayeho nyine iki iminsi ibiri irashira wende ejo bizabyahe ariko ni bya bintu uvuga ndagiye nibwo buzima nta gucenjinga ndese nta kuhava ndabyuka mu gitondo mbona isura imwe nta guhindura ntaki ubwo niyo niba uvuze ngo urashatse ubwo ubwiye kumva uko gitondo urabyuka umubone nimugoroba umubone niba ndakorera kure ubwo mura muri kumwe rero ubusanzwe amplis ngiye nabaye mu nzu ngenyine menye nyine kubyuka mu gitondo niyo nateka ntateka numvaga ari ibisanzwe cyo wasasa utasasa ntasasa numvaga ari ibisanzwe maze gushaka rero ikintu cyantu cyankanze no kumenya ngo ugurira ngiye kuryama hari undi muntu uri buze kuburyamaho ubwo bugomba kuba bugize ute busa neza urukumva ni ikintu cyarantunguye cyaragutunguye ariko kiba cyiza cyangwa kiba kibi cyarantunguye ngo kibe kibi cyarantunguye kiba cyiza that's good yego o ni igiki umugabo yagukoreye nyine uvuga ati iki kintu cyarangwa ni surprise cyaba cyiza cyaba wenda ikibi cyo nacyo gishobora kuza kuko turi abantu ni igiki kintu umugabo yaba yaragukoreye yaba ari surprise ukuntu ni igiki umugabo yagukoreye ukabona mbese kiragutunguye cyangwa kiragukanze kubera twatuziranye cyane nta kintu cyantunguye oh byose mbese byari amahoro ibintu byose ubwo niba ari bibi niba ari byiza n'ubundi wari ubizi ubwo ibibi nshobora kuba ntari imbizi ako nyine bikaba bitarantunguye cyane ni byiza kubera ko twari tubanye imyaka myinshi twabanye cyane nyine tudatinga tumera nk'aba sisters n'aba brothers rero ntago nta kintu na kimwe cyakoze wenda gukintunguye ya guys murabyumva rero gushaka ni wane ya ni byiza abatarashaka turabashishikariza gushaka igihe kigeze ariko bari batoye nimugende mukiri batoye ya kandi ni byiza kandi ikintu navuga kudatinga n'umuntu imyaka myinshi biba byiza cyane ya bari sawa singo divi mufite experience noneho muba mufite kwihanganira na kubera ko umuzi wo byinshi hari udufite mukorana hari utuntu nawe mubonaho nyine mbese mubona uburakari bwe umujinya we ukunganya ujya gushakana nawe uvuga ati niba hari ikintu kibakora nashobora kukihanganira niba hari n'icyiza akora ndakishimiye bidatenganye n'umuntu igihe kirekire amplis wenda iyo mwegeranye biba ari byiza ya atari ukuvuga wenda ngo ari kure kuko iyo muhuye muhura igihe gitoya ugahita agenda ntagure nyine umenya imico ye ariko iyo mwegeranye cyane kuko njyewe ashobora kuba ataracagamo n'imitsi ibiri tutabonanye urumva namumenye cyane noneho no muri famiye ndi nisangamo nyine famiye yari inkunda papa wankunda noneho nk'ibintu byose bagiye gukora nabaga nabimenye nta kintu na kimwe navuga ngo wenda yarampishe ntangeze menye byose nabaga nabimenye urumva ni byiza nibigiza kudetinga n'umuntu iminsi myinshi biba byiza mushakana mwamenyanye mushaka nuvuga ati iyi ngesi ni nayihanganira iyi sinayihanganira ni byiza cyane rero turashishikariza abana b'abakobwa bakiri batoya mujye muri dating ariko mwibuke ko igihe cyanyu nikigera uzavuga ati uyu nguyu niwe twadetinze nakwihanganira ibi nakwihanganira ibi ariko bitavuze ko ushobora kudetinga n'umuntu igihe gitoya kandi mukanarambana ntacyo bitwaye rwose ibyo ntacyo bitwaye ntibabakange ngo udetinze igihe gitoya ngo ntushobora kurambana n'umuntu no ushobora kudetinga n'umuntu igihe gitoya mwarangiza mukarambana bitewe wenda no kwihanganira na kwanyu kuko urushako bisaba kwihanganira no gucanira na bugufi kuko umuntu muba mugiye kubana nta marayika wakumanukiye ni umuntu wararezwe n'umubyeyi yaramuhaye uburere bwe runaka nawe yaraguhaye n'undi nawe uba wararezwe na mama wawe yaraguhaye uburere runaka ntabwo mwarezwe n'umubyeyi umwe urumva imico yanyu bitandukanye rero bisaba nyine twihanganira imico no kwihanganira azana imico yiwe nawe ukazana imico yawe imico yanyu igahura mwese mukihanganira umugabo akihanganira umugore n'umugore akihanganira umugabo reka mbaze ikibazo cya nyuma ntibazasifiwe
ikibazo cya nyuma watubwiye yuko umaze amezi make ugeze hano muri Amerika urumva nyine waje ukundana n'umusheri wawe ukimara kugera hano ni igiki bese ni igiki cyagutonze bese ni igiki mbese cyagutonze mu rukundo rwawe uri kure y'umukunzi wawe nawe ari kure yawe ni igiki cyagutonze mu rukundo rwawe nawe nzantonze no kumukumbura nyine ntare mubona aho turi kuri vizio ntaratega ngo mubone nawe atatega ngo mubone nyine nibyo bintu nuko bigoye ibyo bintu byakugoye na n'ubu kandi bikikugoye na bigoye mdo nyine sorry biba bigoye gukumbura umuntu nyine utazi kuri wo utari bumubone kuri video kandi hari nyine nari bugende nkamubona nawe akambona nicyo kintu nyine cyangoye ya ariko ngiye kintu nakubwira ntucike intege ntucike intege niba gukunda nawe umukunda mukomeze nyine urukundo ruri separate nyine urukundo ruri separate umwe ataba hamwe n'undi biragora cyane nk'ubu ngubu muri Afurika iyo baryamye twebwe tuba tubyutse uba uri mu kazi wenda niba ukora ijoro uba uri mu kazi nabo babyutse wenda nawe niba akora amanywa aba ari gukora nawe uryamye mudafite mbese amasaha mushobora kugira nyine nk'isaha muhurizaho muzajya muvuganiraho ariko biragoye pe biragoye ariko be strong komeze ukunda umukunzi wawe igihe n'igihe muzongera muhure amaso ku maso kandi nibyo tukwifuriza ni iyihe nama wagira abantu bakundana urukundo ruri on distance urukundo nyine ari kure n'umukunzi we ni iyihe nama wabagira muri experience umaze hano mu mezi atatu cyangwa ane ugiye kumara ni iyihe experience umaze kubona wagira nawe abandi iyi nama bari mu rukundo rwa on distance nama nabagira ikintu cya mbere nyine ni ukuba bakundana ikindi kiruta byose bakaba bizerana kuko nk'umwuga nawe ntabwo duhuje amasaha ubu nuramuka utizewe ndakuba nkubwiye wenda ngo ngiye muri gahunda runaka ntabwo wakora gucunga umuntu n'undi mutari kumwe ntabwo bishoboka n'uwo muri kumwe ntabwo mucunga igikingi ni ukubanza ukwizera umuntu ukamenya ngo haniye wambwa n'ayo masaha mushobora no kurangiza umunsi mutavuganye bitewe n'uko nyine mutari kubonana amasaha byagorana nimba utavuganye nawe nyine ugakomeza ukamwizera ukizera ko agukunda ukizera ko mukundana nyine kwizerana nicyo cyonyine gishoboka kijya gifasha kuko iyo utizeye umuntu ibintu byose birapfa cyane ko uba utari no kumwe nawe akantu kose nyine uhita ubona n'umuntu cyangwa ndakaba yabwira ngo nk'ibintu runaka nkubona nimba utabana n'umuntu njye niba ntabana nawe wowe ukamubwira ati asomeze gutya na gutya arabyumva cyane ahita abyumva cyane rero bisaba ngo mwebwe mukundane mwizerane mube noneho inshuti ku buryo nta wundi muntu ushobora kuza ngo akubwire ngo wasubiye akoze ikintu runaka ibintu nakoze rwose aba ari ibintu wowe azi mubwire ibintu atanamenya niyo njye ntabimubwira ya kuko iyo mutizerana ushobora kumubwira ngo ugiye mu kazi ntabyizere ko ugiye mu kazi kuvuga ati ukamubwira ati wenda ku kazi kacu ntabwo twemerewe gufata telefone turaza kuvugana amasaha aya n'aya wowe kubera ko atakwizera cyangwa se nyine bya bindi nyine by'uko nyine mutizerana cyangwa mudakundanye cyane we ntabyumve ahubwo akumva yuko wanze kumuvugisha hari izindi gahunda wabwiyemo cyangwa se nawe yakubwira ati wenda turi nijoro wenda urugero nk'ubu ngubu muri Afurika barabyutse twebwe turi nijoro wenda akakubwira ati uyu munsi mfite gahunda runaka wenda ni umukozi wo muri leta akakubwira ati uyu munsi mfite gahunda runaka yo kujya gukora ikintu runaka iki n'iki avuga ati wayi atashatse kumvugisha kandi azi neza ko mbyutse iwabo ko ari ku manywa kubera ko atashaka kumvugisha kandi iwabo babyutse ni igihe agiye gukora ubwo wenda agiye mu tundi dukobwa ugatangira ugafuha ariko iyo harimo urukundo nk'uko ubivuze no kwizerana biba bimeze neza cyane nicyo ubundi cyubaka abantu bakundana kwizerana n'urukundo no gucana bugufi iyo mucanye na bugufi mukundana mwizerana ibintu byose biba ari munange biba ari wane ya Asifa rero arakoze cyane ku nama agiriye abantu bari mu rukundo ruri on distance sinzi niba divina aricyo yakongeraho
murakoze cyane kudukurikirana n'ubundi nkuko twatangiye tubivuga utarakora subscribe kuri Yvonne TV show akore subscribe like share and comment TV ya Yvonne irabakunda cyane abakunzi ba Yvonne mwirirwe neza abandi murare neza turabakunda bye bye cut